Cyangwa uri muri Pakisitani? Iyihe Pakisitani? तो पाकिस्तान है। अरे तू बुरका पहन Mama, नमाज haba Pakisitani imwe. नहीं मारी गई। Ye, ubwo ugiye gutangira ujya wambara bya byenda byo kwibya, urabiyara imyenda abayisilamu bambara yo kwikwiza cyane, usome Korowani, eh? हिलना मत, वहीं रहना। Mama, udakupa, udakupa. सर्वनाश हो गया भगवान। Tegura imodoka, tegura imodoka, tegura imodoka. Nari mbizi neza ahantu papa agiye guhita ajya. माँ बाप की शक्ल। Kuva mu bwana bwanjye hari isura yahoraga ituzengurutse mu rugo, uwo ni nyir'ubutungane, ku mashuka, ku bikombe. Murabeho mama, ngiye kwiga. Akiri umwana kuri marete, nyir'ubutungane niwe muntu iyo shusho mu rugo yarahoraga. हमारे बाथरूम की दीवारों तक। Ati naho mu bwogero, yewe hose nyir'ubutungane yabaga ahari. Ati mbese nyir'ubutungane arameze nk'umuntu ubera hose icyarimwe mu buzima bwanjye. उनसे मुहूर्त निकलवाए बिना वो अपना रूट कनाल तक नहीं करवाते थे। Ati yewe niyo byabaga ari mu kibazo cyawe, yagenderaga ku mabwiriza ya nyir'ubutungane. दिया था जिसमें हर का Ati nyir'ubutungane yahaye papa impano, yari yaramuhaye agasanduku kagiye karimo imana, buri mana mu gihe cyayo. Imana y'ubutunzi, iyo yabaga agiye ku isoko ry'imari n'imigabane, yarabanzaga akashyiraho imana y'ubutunzi. Iyo ni imana ya mbere, ni imana imwe ariko mu mashusho menshi cyangwa se mu tubumbano baba baragiye bayikorera. तो हनुमान जी ने Imana y'ubuzima yajyaga muri ka siporo ikamuha ubuzima bwiza. Online दर्शन, courier से प्रसाद, ये सब तपस्वी जी के दिमाग की। Ati uyu mugabo yaragiye anyura, ati anyuze mu buryo bwa interineti arafatisha. Ati ku buryo ahantu hose uno mugabo yari yarafatishije bamwita nyir'ubutungane. Papa yaje yiruka agushije ishyano. Buretse gato, buretse gato, umwana wanjye agiye kujya mu bayisilamu muri Pakisitani, urabizi? Jagu. Urakabaho nyir'ubutungane, kora ku birenge Jagu, dore wowe kanyagwawe. Nyir'ubutungane arangije. Hey! Nyir'ubutungane afitemo urubaraga. जननी, क्यों आत्महत्या करना चाहती हो? एक Iki ni ikibazo. कलम उठाओ। Fata ikaramu wandike. वो Mana, पथ प्रदर्शित करें। Ndakwinginze rwose, mpumura amaso cyangwa se nkurikira. Yego Mana, avugana nayo. आज्ञा प्रभु। Yego rwose, icyo mwifuza ni nk'itegeko kuri njye nyagasani. Andika ubuhanuzi bwawe, fata ikayi n'ikaramu. जिसका नाम सरफराज। Uwo Munyapakisitani Sarifarazi धोखा देगा। Azakugambanira wa mwana we. Oya, ntabwo azangambanira, njye mvugana nayo, ibyo ni ibintu mba nzi, erega n'amateka arabigaragaza. पट और धोखे के सिवा किया। Bariya bantu baba bapanga ubugambanyi, nta kindi ku gihugu cyacu. Ubundi Pakisitani n'Ubuhinde, yewe na Bangladesh, byahoze byose ari Ubuhinde, ariko kubera ikibazo cy'amadini bicikamo, ibyo bihugu bindi bijyamo abayisilamu, ab'abahindu abenshi basigara nyine inaha mu Buhindi wacu. भोग विलास करेगा लेकिन विवाह नहीं करेगा ला Uwo rwose azagukorera ibibi byose, ariko habe na rimwe ntabwo azigera akorana ubukwe nawe. रात और वहां बिताए तो समझ ले कि हमारा रिश्ता खत्म। Taha wa mwana we nonanga, ijoro rimwe ukiri muri icyo gihugu cy'amahanga, urumva turaguca mu muryango wowe. Uretse mvugane nawe, umva wa mwana we. Delete button दबा। Rwose kora kuri buto yo gusiba, wisibemo uwo musore, umuvane muri sisiteme yawe. Arangije arakupa, abarya sini. Ah chérie. क्या हुआ? Byagenze gute? Do you love me? Niko, urankunda? Of course I do. Cyane. शादी करोगे मुझसे? Wowe uzemera dukore ubukwe? हुआ क्या? None ikibazo kiri he? Mbwira yego cyangwa oya. कल। कल? Yego, ariko ejo, ejo. शादी करेंगे। Ejo reka dukore ubukwe. तपस्वी जी की भविष्यवाणी गलत है। Noneho mwereka ko buriya buhanuzi bwe ngo uzangambanira ari ibinyoma, duhite dukora ubukwe. Buriya mbese umukobwa baravuze ati ngewe igihamya cya mbere ni uko uriya musore nubwo mwakundana mutazabana. Ati reka noneho tubane, nyir'ubutungane tumwereke ko byose bishoboka, asebe. Mr. James Herrick and Miss Oprah Brown, you're next. James Herrick nawe madamu Oprah rwose, James ntaraza. Could you just hold this, please? Yewe waba umfashije aka niba ari agapusi, agapusi. This is for you. Yewe, ibi ni ibyawe. For me? Yeah. Ku munsi w'ubukwe nyine, umunsi wakurikiyeho bagombaga guhita bakora ubukwe, njyewe ibaruwa imugeraho. Sarfaraz की चिट्ठी थी। Yati ibaruwa yari iya Sarifarazi. कि नहीं, दो परिवारों की। Sasa umukobwa arakomeza atubwira inkuru, ndagira ngo nimikabacange. Byatangiye umukobwa akomeza atubwira inkuru, atubwira umusore wavuye hehe mu kirere, agakomeza noneho nawe atubwira inkuru yari mu Bubirigi. Ati yari arimo aravuga ati ubukwe ntabwo ari ubw'abantu babiri gusa, ahubwo ni imiryango. धर्म Ati rero ukwizera n'ibihugu n'umuco wacu biratandukanye. से रह पाएंगे। Ntabwo dushobora kuzigera twishima imiryango itishimye. Ntuzigere ugerageza no kunyandikira cyangwa kongera kumvugisha, ntabwo byavamo, urabeho. Ibyo nyir'ubutungane yari yamubwiye neza, dore niko bigenze. Kobwa yafashe imodoka. Young lady. Yewe, tujye madamu, tujye muri New Delhi, ave mu Bubirigi. Ni mu birometero 5 barakwereka nyuma y'amezi 6. पर पापा ने Umukobwa ati nagarutse mu mujyi w'iwacu, Nani? ariko ababyeyi banjye banze kumbona. Boss किसी depress कुत्ते Nahise njya ahantu rero batanga amakuru kuri televiziyo, bampa akazi. कभी news मिलती थी, कभी बनानी पड़ती। Ati rimwe na rimwe amakuru amwe twabaga twayabonye, ubundi tukayahimba. Buriya abanyamakuru hari igihe inkuru ibura, akavuga ati reka duhimbe agakuru. Ariko bana, ahangaha ari muri gare ya moshi, hari uwo yanyuzeho. Filime itangira uyu mugabo mwaramubonye arimo aramanuka mu cyogajuru, bakamwibira umudari do yambaye ubusa. Yamunyuzeho uriya umuntu wambaye kasike. Uwo mugabo yambaye kasike, amashapure nk'ijana, aya ba Buda, aya ba Bikira Mariya, aya Imana yabuze. Arimo aragenda atanga amapankarite. Uwabona iyi Mana yatumenyesha iyi Mana yaburiwe irengero. Ntumbaze nimba yara abantu b'iwabo ariko bamera, niba yarasaze. Atubwo nibwo nahuye n'uyu mugabo. इस आदमी ने story Tipsy cyangwa se ni kazize, biba bivuze umuntu mbese wishwe n'inzoga, wasinze nyine tu. पे आती। जल्दी आइयो। Urumva hano hari amakuru, hano hari amakuru. Arangije avayo. Kobwa kuva yagaruka yasuzuguye iwabo, banze ye no kongera guhura nawe. Excuse me, आप ये पर्चे क्यों बांट रहे हैं? हमारा एक तो केस पेंडिंग है इनके पास। Yewe, ibi ngibi byose ni iki? लुल हो गई हमारी life. Urumva uwo nguwo naramubuze, yagombaga kunyemurira ikibazo, ntabwo yagikemuye. Ubu ngubu ubuzima nakavuye, ibintu byancanze. जाके बैठ गए। Yarihishe, yarihishe. Uzamumbonera mbwire Imana wigeze, ariko ubundi ubona iyo Mana? नहीं। Ya. Harakabaho Imana kazi, harakabaho mama sasa ahangaha yashyizemo agakasete, ahubwo yaritegereje. हाँ, वैसे तुम ये helmet क्यों पहन Yewe, kuki ubundi ugenda wambaye kasike? Iki gitekerezo nakivanye kuri za taxi voiture. Ibara ry'umuhondo ushobora kuribonera mu birometero kure. Traffic में अभी टैक्सियां सब दूर। Ati niyo yaba hari akavuyo, hari embouteillage, taxi buriya uhita uyibona kubera ko akabara k'umuhondo kaba kagaragara. हम पर focus. Nanjye naravuze ati Imana ndimo ndahiga izambona ite? Niyo mpamvu nambara kasike y'umuhondo, kugira ngo Imana ninambona ndi mu bantu benshi izahita imenya ndayishaka. Arangije umugabo arongera, umukobwa yararebye arumirwa. Uyu muntu ni muzima, yaravangiwe. Yeah, perfect, perfect. Ibumoso, ibumoso, aho ngaho, aho ngaho. क्यों Jaggu? Sawa Jagu. कहा जाता है कि जानवर suicide Muri iyi minsi inyamaswa zisigaye zi को है Delhi Ati ubundi inyamaswa ntabwo zijya ziyahura, ariko muri iyi minsi inyamaswa nazo Singh का कुत्ता zatangiye kwiyahura. Iyi mbwa bayita Niku. Suicide attempt Imaze kugerageza kwiyahura inshuro zigera muri 3. Yasimbutse ku gisenge, और gas burner पर। Irangije sukwe ijya kurigata ibinini byica. Sasa amakuru yarabuze. क्यों किया निक्कू ने? None Niku, iyi mbwa ifite ikihe kibazo? मानसिक रोग का शिकार। Ese ni ikibazo cyo mu mutwe? Umva nawe amakuru ariko basigaye batanga. Cyangwa Niku क्या हुआ Jaggu? Jagu, ko utavuga? This shit या me. Wanga ibi ngibi ni umwanda, yasa amakuru. Ubundi aya ni amakuru nyabaki? Ibaze nawe kujya kuvuga ngo amakuru ngo imbwa yiyahuye, imbwa yagerageje kwiyahura, amakuru yarabuze ntayibura. साथ हमारी बात Uyu munsi turavugana rwose n'umunyenganda ukomeye cyane. Mwebwe buretse yanyuremo aka kanya ko kwamamaza gato n'akaruhuko, tuze dukomeze ahani. Cherry. Cheri. बोलो। Cheri kumbe aragenda akicara, yari yambaye kositime, kumbe hasi ni itiriningi. लगता है इसको depression है, anxiety. Niko mbwira, iyi mbwa ifite depression, ifite ikibazo cy'akahinda gakomeye, ni umujinya, yaravangiwe. सिर्फ attention deficit. Mbwira, ubwonko bwayo cyangwa bwarangiritse, ifite ikihe kibazo? I would I care? Icyo ari cyo cyose sindabyibimbwiye iki ibyo ngibyo? तो फिर Kuba urumva abantu bari burebe amakuru, ubundi biba biri buze kuba babibabwiye iki? Nkuko uvuga ngo icyo yaba irwaye cyose ntibikureba, nabo ntibibareba. Ubwo ngubwo si amakuru ayo ngayo. इधर आना। इसको पकड़ना। Mfasha gutya, mfasha gutya. ये देखिए, मैं आज एक आदमी Reba ngaha. जो सड़कों पे Nahuye n'uyu muntu arimo aragenda akwirakwiza ibipankarite, arimo arashaka Imana. Yabonye Imana? Oya. पर Ariko भगवान को खोज। ya That's religion. Ibyo ngibyo ni ibintu bijyanye n'amadini. अगर उसे भगवान मिल जाए ना। Ati wenda ahubwo, ati gushaka Imana ni amadini, ahubwo kubona Imana niyo nkuru. Nimba yarabonye Imana, nibwo twamukoraho inkuru. Nimba yishaka, nta muntu utayishaka. Company policy, no news on religion no. Iyi kampani urabizi gahunda igenderaho, nta bintu by'amadini, nta makuru y'amadini. कहाँ गया वो fighter cherry Bajwa? You want to see the fighter? None wowe ko nabijyaga mbona uri indwanyi, byagenze gute? Urashaka kubona indwanyi? Avanamo, wabonye? दिखाओ। Ahangaha hariho inkovu. नहीं है तुम्हारे darling. Ntabwo ari inkovu navukanye. उनके खिलाफ मैंने एक news item. Nakoze ikiganiro kuri Nyagasani, mbese nako kuri Nyir'ubutungane. Wamubonye Nyir'ubutungane filime itangira? Abayoboke buze ibintu bankoreye. उस दिन से मैंने तय किया है कि अगर इस देश में रहना है तो रिलीजन से मत उलझो। Umva, guhera ubwo ngubwo nahise ndahira ko nazongera kujya mu bintu by'amadini. Ntabwo uwo nguwo nimba arimo arashaka Imana, ntabwo nshobora kwivanga mu madini. Yaragiye akora inkuru kuri Nyir'ubutungane, ariko icyo abantu bamukoreye abayoboke be. Boss ने मौका ही नहीं दिया उस स्टोरी को फॉलो करने का, लेकिन 2 हफ्ते बाद Ati boss icyo gihe yishe inkuru yanjye, ariko mu byumweru byakurikiye inkuru iragaruka. Ntabwo byarangiye. Yararanga, arongera abona umusore arimo aragenda. Urasa wa musore, nyamara buri gihe uyu mukobwa abona uno musore yakora inkuru, nyamara uyu musore si uwinaha. Filime itangira, radiyo aracyayifite. Wibuke radiyo y'umuntu wamwibiye umudari. Kugera ahangaha arakurikira ahangaha mu rusengero. Sasa arabanza agakuramo za kamambiri, yarangiza akavanayo ya ngufuri kuri kamambiri ze. Kumbe kamambiri mugenzi, buriya uje ugakuramo umushumu umwe, uwucomoramo ukawusubizamo, ni ibintu byoroshye. Kamambiri ze hariya hari ukuntu ugenda ukinjira mu rusengero usize inkweto bakazitiza. Arangiza muri ya sanduku bashyiramo amaturo, aroba ibi, atangira kuroba inoti. Arimo ariba amaturo. Arangije avanyemo amaturo, asubizamo make, andi arayatwara. Ayo, umujura arimo ariba mu gasanduku, arimo ariba. Sasa arangije agira gutya, akoramo udupankarite twa tuntu nyine bomeka tw'Imana, ashyira ku matama yitonze. Amafaranga yavanyemo avaye. Wa muginga urimo uriba ku rusengero, kujya gukubita ngaho se, kubita Imana. Kumbe ku itama hariho Imana, kujya gukubita hariho Imana ku itama yometse. Sasa buriya imyumvire ni mibi yagiye.